Media. Ma, abaje ari indaya bataha batahanya gakiza, abaje batobora amazu bataha batahanya gakiza, ubundi utanezerewa. Hallelujah. Maze iminsi mbwira abantu ngo tugomba kuvuga Imana neza, Satani akigaya akisuzugura akamenya ko hejuru y'imbaraga ze hari imbaraga z'Imana. Abantu bari hari inyuma bari kunyumva buriya, akamenya ko hejuru y'imbaraga ze hari imbaraga z'iki? Narababwiye ngo tugomba kuvugira Imana neza tugaserebura na Rayon Sports yatsinzira serebura. Mwese musanzwe mubizi n'ejo mwarabibonye. Na Rayon Sports yatsinzira serebura abana b'Imana bafana ikipe idatsindwa, tugomba kuvuga Yesu neza. Haleluya. Amen. Kubita umuziki nkwereke. Zamura umuziki, murabizi ko ari nge president w'aba DJ ku isi. Zamura umuziki. Sawa sawa. Hey! Muranshyigikiye. Yego. Nyabiziga ahuka mabuta tuvuga na yumuka wera ayo ngayo niyo yo murimwa so mu mutima umuna kawoka ipfugizi taririma umutima kuzuri mabazi ugatangira kubabarira bene tatare kababwire agaciro na mabuta bene tatare kababwire agaciro na mabuta teka cyangwa yo kubinyabiziga ahuka mabuta tuvuga nayo umuka wera ayo nayo niyo yo murimwa so mu mutima umuna kawoka ipfugizi taririma umutima kuzuri mabazi ugatangira kubabarira bene tatare kababwire agaciro na mabuta bene tatare kababwire agaciro na mabuta amazase ariko ngo asukwe wa mavuta agira gakira imbere y'abakuru be kandi guheru wa munsi umuka w'Imana kajya muzaho bene datare kababwire agaciro na mavuta bene datare kababwire agaciro na mavuta Dawidi yari umuhererezi mu bahungu bo kwa Isayi na jambo yagiraga na n'uruvugiro yari afite ahubwo yabaga
mishamba arage inama za se ariko ngo asukwe wa mavuta agera gakiri imbere y'abakuru be kandi guhera uwo munsi umwuka w'Imana akajya muzaho bene data reka mbabwiye agaciro n'amavuta bene data reka mbabwiye agaciro n'amavuta Amashatatu arindwi umunani icyenda nta mpundu zirimo se nta mpundu zirimo n'ibintu Imana yakoze ngo agaciro ni iki Imana iduha amavuta iyaduhe mumwikirize Nimumwikirize nawe namwumvisha igiterano cy'abana b'Imana. Iyi ni Imana isumba byose ni Imana itari bayari ni Imana ishobora byose ni Imana irakabyara isumba byose yitwa Imana. Reka tuyivuge Imana yaraturinze yabanye natwe yarinze abana bacu muri guma mu rugira tugaburira twambi. Uhagaritse ibyo bintu. Buratsa. Ndayivuga ni Imana isumba byose ndayivuga ni Imana yo kabyara yo gahika. Yaturindiye igihugu irinda abanyarwanda irinda bo hanze bose no hirya no hino Imana yaduhagazeho turongera turaterana tuvuga Imana neza ikomerwa amashyivugirizwa impundu yo kabyara yo gaheka n'Imana izabikora kumugaragara izuba rigiseritse inama nakugira uve mu biyobyabwenge uve mu bigushuka n'ibyo satashukisha ahantu hari amahoro nahangaha muri Yesu Kristo niho hari amahoro gusa ubundi ibindi Imana izabikora kumugaragara izuba rigiseritse Nyiririmbe murayimfasha DJ Haria kubitaho we data we Ye baba data we Yesu we Yeki utaratwiburwa mu maso ya Imana usanga bagumba tugundi cyangwa bakakwitiranya bitimani gutetuye Ayo masih punya kamera mana? Manis sekali.
ko numva arimo abantu batabyizeye neza nushaka ubyizere kubera ko Imana yadukubitiye za karande zo mu miryango idukubitira ibyadukururaga byo hirya iriya twavutsemo baravuga ati tuzapfa ntacyo tumaze baravuga tuzapfa ntaho twigejeje baravuga ati tuzicwa n'ibikarande byo hirya iriya twihengetse ahantu gato iravuga ati nzakugiri raneza nzakubita za karande nzagukuraho umwaku idukiza umwaku itugabiza umurimo wayo iradushyigikiye komera imana amashyi niba ariyo ibivuga badahari ivuga ngo yego ikabivuga wibereye muri gobyori ikabivuga wigiriye ahantu furani ikabivuga saa cyenda z'ijoro ikabivuga badahari imana izabikora kumugaragara izuba rigize rite komera imana amashyi ivugize atopize n'imana kota halazenewa ndi imana mpaka bwije bestara umuziki neza bazamura umuziki uzajya utangira numva bitari mongera utangire ndabamenyesha yuko uretse gake ndabamenyesha yuko umuziki wakubisa abamoni ukubita n'abamowabu niba mbeshya muvuga ko mbeshya abamoni bateye Hoshafati wazamuye ino mikoro wakabyarawe abamoni bateye Hoshafati n'abamowabu Imana irababwira ati mwe star umuziki mukubiteho agapiririmbe ubwo niyo yari iri cyo gihe bacuranze umuziki uko bakata umuziki ko murahari uko bakubita hanga hajye kubita ngo ding numve ko birimo aha uko akubita icyo kintu gutyo abamoni senkani bagahita bapfa wa musorista ari hewe yehe mumvugire ngo imana mumvugire ngo imana imana we Nimumvugire ngo imana imana we imana yadutabaye imana yatwambitse imana iturengera yaturindiye abana we bane mumvugire ngo imana imana Jehova Shama iyi imana nerohimu iyi imana natonayi imana ituherekereza abana abana bagiye ku ishuri imana ikabarinda bagenda ikabarinda bagaruka nimumvugire ngo imana nimumvugire ngo imana imana Jehova Shama nimumvugire ngo imana imana yadutabaye imana itwambika imana itugaburira nimumvugire ngo imana imana yabanye natwe ayo mashyavugira imana izi mpundu zivuga imana nimumvugire ngo imana nimumvugire ngo imana agape tuvuga imana imana sha imana we imana we nimumvugire ngo imana nimumvugire ngo imana ewe bateri we bateri sha bateri we bateri we mujyane na mashini umve bateri sha bajyane na pianiste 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 sha nashaka muvuga imana imana pianiste ari he imana pianiste pianiste we imana basiste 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 imana nashaka basiste nashaka basiste ajyane n'ingoma basiste basiste we nashaka bajyane n'ingoma basiste basiste we basiste basiste we imana hakubite mu pianiste imana pianiste uri hehe imana pianiste wa kabiri imana pianiste sha imana pianiste sha imana soriste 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 Imana, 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 imana.
mana shaha iye mana we iye mana we niyo iye mana we niyo iye mana we niyo iye mana we niyo itanga amahoro niyo iturindira igihugu niyo irinda itorero niyo irinda abagabo niyo irinda abagore niyo iye mana sha niyo abasore bayibyinire niyo iye mana yacu sha niyo tuyitambire niyo iye mana we niyo Tuvuga imana ni mugihe ndavuga imana itari bayari ndavuga imana itari dagoni ndavuga imana rugira ndavuga imana yadutabaye ndavuga imana yaturengeye ndavuga imana Jehova Shami yiserutse na wisubizayo reka tuvuga imana niho hahanda reka tuvuga imana iturindira abana kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ikaturindira ingo abadayimoni bakarabazizengurutse bavuga ngo muragapfa muragatsindwa ntacyo muzakora bamara kugenda igahera mu muryango igenda ibisiribanga abana b'Imana tukaza mu gitera turashimira Imana ikomerwa makivugirizwe bono yo kajyara yo gaheka ntayivuze niruko turavuga Imana itanga amahoro ejo bundi yaraturengeye iratugabura muri guma mu rugo maze bukeye tuvamo none turataramye turegeranye turi kumwe n'abana bacu iyi Imana bikomera amashyira akabyarira gaheka Murakoze Imana ibaho umugisha Hari impamvu bidutera Nari mvuze ngo hari impamvu bidutera Mfashe ipendo ryanjye Turashimira Imana iduhagaritse aha ngaha Uriya yavuze ngo yamukijije amavunja Ngo nimbaragasa Biwabo hari ibitega Agenda ari matarika Nge babaga bamaze kumpandura nkajya kuragira inka mu ruhira Uruhira muraruzi ahantu batwitse ibyatsi byaratangiye kugenda bimera ngaho jya kuragira uhandu wa mavunja wakandagira wakandagira ariko tuvuge imana neza cyangwa tubigenze dute agaciro ni iki DJ we DJ zamura muziki nkwereka tangira neza uzamure shitse bakomeje koze imana baho umugisha Damura kabisa. Neza rwose. Ongeraho kandi. Abanyakabaze mu gakye. Murayimfasha se, murayimfasha. Chakije baraka zo mutsijanze kwemera bisemera. Chakije baraka zo mukawe bitanze guhinuka, bizahinuka. Kuko uko gutuzi buri. Ijana birage birikora kandi giteretse kuri cyuba mukazaye kugeri wa Kristo. Agaciro na mavuta. Bene katare kambagire.
Agaciro na mafuta Bene katare kambagire Agaciro na mafuta Akomezu sega yurambigwe Natishi baragazo kutiganze kwemera bisemera Natishi baragazo kukwemera kwinuka Nisainuka Kukwa uko mututi uli Yijana niranyeri ikora Kani kijana tekulichi wa muka zae kumujeni Wakimiso Natishi baragazo mafuta Natishi baraka z'umwuka wera byanze kwemera bisemera Dawidi yari umuhererezi mu bahungu bo kwa Esawu na Jabo yagiraga nta n'uruvugiro yari afite ahubwo yabaga mu ishyamba aragira inama za se ariko ngo asukwe w'amavuta agira agaciro imbere ya bakuru be kandi guhera uwo munsi umwuka w'Imana akajya amusaho bene data reka mbabwire agaciro n'amavuta bene data reka mbabwire agaciro n'amavuta Dawidi yari umuhererezi mu bahungu bo kwa Esawu na Jabo yagiraga nta n'uruvugiro yari afite ahubwo yabaga mu ishyamba aragira inama za se ariko ngo asukwe w'amavuta agira agaciro imbere ya bakuru be kandi guhera uwo munsi umwuka w'Imana akajya amusaho bene data reka mbabwire agaciro n'amavuta bene data reka mbabwire agaciro n'amavuta amashane arindwi umunani icyenda icumi nta mpundu zirimo se nta mpundu zirimo n'ibintu Imana yadukoreye ngo agaciro ni iki nadushyireho indi mivuga ngo Imana yarahatubereye yego sha ariko urazamuraho turagushimiye kubw'uburinzi bwawe bukomeye ibiteye ubwoba ntacyo byadutwaye ushimwe kuko wahatubereye Uwiteka turagushimiye kubw'uburinzi bwawe bukomeye ibiteye ubwoba ntacyo byadutwaye ushimwe kuko wahatubereye tubifurije ibihe byiza bizababere iby'amahoro muzahahe muronke ikiruta byose muzakomeze kubaha Imana tubifurije ibihe byiza bizababere iby'ibyishimo bizababere iby'amahoro uyu mwaka muzahahe
baga baba batumise munguri amaza bayara tureye isuri bayara tutembaye ariko bitekala zari kambika ashimwe kuko yatubereye iya witeka tari we baruri mu ruhande rwacu twese ubwo abanzi baduhagurukiraga baba baratumize wunguri amaza bayara dutembaye esha mundi we isuri bayara turengeye ariko witeka raza witambika ashimwe kuko yatubereye abantu bateraniye hawe ayo mashi muyakomera uwiteka we Munyikirize we igihugu cyacu n'abayobozi bacyo naho yagiye nubira yahagaze ku itorero rikaba ari gihumeka naho yagiye nubira yahagaze n'abana bundi racyari we naho yagiye nubira yakurinze impanuka ni wapfa naho yagiye nubira yakurindiye kwize tunugira icyo aho yagiye nubigize ite yaturokoye isuri y'amazi murabyibutse yaduhagazeho ejo bundi ibyo bintu mubitunganye neza imana turenge kaduhagararaho ntaho yagiye nubigize ite igize ite siko numva bari hano gusa we ntaho yagiye nubigize ite murakoze hari igihe Jara ikunda turirimbe we yagaira sukubira ibazo su yego we mora cyane sugu hora wiku we twani zara sugu saba hari gihe mariza iteka ibazo byawe komera imana mashida tawe Yagutaba yuzatabara nari gihe
Haleluya. Amen. Goreti ni mushuti wanjye. Atari bya bindi byo gushakisha. Umuryango we nuwanjye bazi ko turi inshuti. Ndabizurananiwe. Ntacho wanyima. Kiretse cyo dafite. Basaba indirimbo yitwa Inkirira hato. Inkirira hato babarira wo kabyarawe uyiririmbe. Umunaniro ufite nda ukuvura. Inkirira hato soriste naza curange. Soriste naza icange ntabwo ano nako muyizi ariko murajyoherwa murangurira. Soriste ari he? Soriste Ige soriste kiza ari he? Muri kumundebera abacuranzi begera ibyuma umuvuzi w'ingoma wizewe ayicareho hanyuma goretera rangiza kuririmba indirimbo turi kwakira tasiye n'indi ndirimbo hanyuma goreti ari kuja kujya inyama kuko tugiye kuzijya tuje Kigali turazijya da turazirya haregaje agira tubwira ngo muzarya tugashaka aho bizaturuka tugahewe ndashimira imana ihindura amateka aho wasere yakaba ari guhera icubahiro abameze nkanje mutere haleluya bakwanga basagukunda abakunyanyagi bahindukire basubirane ngo umatisinye wabivuze unatisinye wabikose maze bagusaba imbabazi kuko imana izabaya komera imana amashimwe akabyaramwe Munyikirize numve iyi bivuga badahari ivuga ngo yego ikabivuga mwibere muri gobye ko mutavuga ngo yego ngo numve ikabivuga mwibere ahantu mwigobetse ikabivuga saa 9 z'ijoro abandi basinziriye ikabivuga ikoresheje abahanuzi cyangwa mu nzozi izabikora ku mugaragara izuba rigize rite komera imana mashini izabi ayaye izana imana nyiringabo Kuko yatubambiye amahema tukamera nk'inkirira hato kandi dushimiye imana y'amahoro
amahoro kuko yayabambye katurokora nk'inyirira hato irokotse mu mazabira azarwana nibikurwanya umura azahiriga ibyo biguhiga icecekere ibiteye ubwoba bya nijoro nabyo azabigukiza azica imigambi y'incakura nawe ubireba aha humura uzaba ubireba azarwana nibikurwanya humura azahiga ibyo biguhiga icecekere ibiteye ubwoba bya nijoro nabyo azabigukiza azica imigambi y'incakura nawe ubireba humura uzaba ubireba tugacana gamina agamina nubwo umeze nk'uwikoreye umusozi munini ukaba umeze nk'umuntu uri mu mazabira yubwayo niyimanutse kukurwanirira humura imana izakurira nk'inyirira abantu bari hano bazi ko Imana yumva amasengesho dukomere Imana amashyi tuyivugirize impuru nze mbabwira umuntu wasenze Imana iramwumva ahangwe Imana yumva amasengesho nayumva amasengesho ah Imana yumva amasengesho sawa Imana yumva amasengesho Shafati umutsumwe mana iramubwira ati ndaje gutabare yego shafati aterwa n'abamoni n'abamawabu bari baturutse impande n'impande baje kumutera reka mbabwire uko imana yumva amasengesho abamoni n'abamawabu bari benshi cyane maze batera yego shafati mu gitondo maze agira ubwoba baramubwira ati yego shafati urapfuye ati ndapfuye we mutinyeho umugabo agira ubwoba bakabyandika burya aba yatinye ariko imana iramubwira ati nimukora amasengesho maze nze nkubitabamo ntibihagurukije mana data we mwebwe nimusenge gusa nze nkubitabamo ni mwebwe nimusenge gusa nze nkubitabamo wabo we mwebwe nimusenge gusa nkubitabamo wabo bihagurukije abaje muri business zawe imana igiye kubakubita abaguhagurukiye Oh,
manira chakora shika makomera shika makomera mani kumera